Ese wigeze ugira umuntu mwiyumvanamo cyane, mugasangira amabanga yawe yose, ukanumva ari umuntu wawe, ariko byagera igihe umukeneye cyane ukamubura, ntahaboneke? Iyi ni Bivuge TV. Njye turi kumwe nitwa Eric Ngabo. Uyu munsi tugiye kureba icyo inshuti isobanuye mu buzima bw'umuntu. Inshuti si umubare w'abantu ugendana nabo, si amagambo meza bakubwira, ni ikintu kirenze ibyo. Aha twakwibaza ngo: ni iki kigena inshuti nyayo? Ni igihe mumarana? Ni amagambo muvugana? Cyangwa ni uko mubana mu bihe bigoye? Mu by'ukuri inshuti ni iki? Aho kukubona nk'isoko y'inyungu, inshuti ni umuntu ukubona nk'uw'agaciro. Ubushuti bwo ni isezerano ridasinywa, ntiryandikwa ku mpapuro, ariko rikagaragarira mu bikorwa. Ni igihe umuntu ahagarara ku kuri kwawe n'iyo byaba bigoranye, kabone n'iyo yaba nta n'inyungu abifitemo. Abantu benshi bitiranya kumenyana, kugendana no kuba inshuti, nyamara si kimwe, kuko hari abantu bakwegera igihe ibintu bikugendekeye neza, bakaguhamagara ari uko bafite icyo bagukeneyeho. Ibi bituma umuntu avuga ati: nawe ubwawe banza wisuzume, wibaze uti: ese ndi umuntu wo kwizerwa? Ese nshimishwa n'iterambere ry'abandi? Ese nshobora kuba hafi y'umuntu niyo nta nyungu naba mbifitemo? Kuko ubushuti nyabwo butangirira mu mutima, si mu magambo. Nushishoza neza, uzasanga abantu benshi bakunda ibyo ubaha kuruta uko bagukunda wowe ubwawe. Bakunda umunezero wawe, imbaraga zawe, igihe cyawe, amahirwe yawe, ariko ntibakunda umuruho wawe, amarira yawe, ibihe bikugoye. Niyo mpamvu inshuti nyazo ari nke. Si uko abantu ari babi, ahubwo ni uko ubushuti butandukanye n'uko abantu babwibwira. Inshuti igira uruhare runini mu rugendo rw'ubuzima. Hari abantu uhuza nabo urugendo rukakorohera, hari n'abo uhuza nabo ukarushaho kuremererwa. Niyo mpamvu guhitamo abo ugendana nabo ni kimwe mu byemezo bikomeye umuntu afata mu buzima. Abaportugi bakunda kuvuga ngo "Mostra quem anda contigo, vou te dizer quem é você". Ugenekereje bivuze ngo nyereka uwo mugendana, nzakubwira uwo uriwe. Inshuti tubana nazo zigaragaza abo turibo. Muri make rero, inshuti hari izitwubaka, izitwigisha, ariko hari n'izitubangamira tutabizi. Mu biganiro bikurikiraho tuzasesengura byimbitse inshuti nziza zituma ukura, inshuti mbi zishobora kugusubiza inyuma, inshuti nyakuri, unabishatse wazita inshuti nyanshuti, ziguhagararaho n'igihe abandi bose bagutererana. Tuzanareba uko ubucuti bwa kera bwari bushingiye ku ndangagaciro, kwizerana no kwitangira abandi, tubigeranye n'ubucuti bw'uyu munsi bushingiye ku nyungu. Niba ushaka kumenya uko wahitamo neza abo ugendana nabo, uko wakwirinda inshuti zikugusha n'uko wubaka ubucuti bufite ireme, ntuzacikwe n'izi episode. Kurikirana Bivuge TV, ukande subscribe, usangize n'abandi, kuko ibiganiro bikomeye ku buzima nyabwo bigikomeje. Kandi wibuke ko ibintu bigaragara nk'ibisanzwe akenshi nibyo bigira ingaruka zikomeye ku buzima bwacu. Ubuzima bufite intego.